kubera kuri ya strategy ya divide and rule ni strategy y'abakoloni aho idini rikubwira ngo utari uyu nguyu nushyingirwa nawe ngo bari abarayobye ngo iki twebwe ubwacu mu mitwe yacu tugomba kwiyambura ubukoloni mu mitwe yacu ni icyemezo cya buri muntu agomba gufata mu rugo yicaye arya aganira n'abana atwaye imodoka ye ni ibiki ndimo gukora bigo ni ibisigisigi cy'abakoloni mfite muri jyewe bigomba gutuma mbyiyambura nanjye ndahari kwenyegeza umuriro kugira ngo nkomeze mbagaragarize ibisigisigi by'ubukoloni yego sinakubwiye yuko muri Egiputa na perezida uriho yashyizweho n'abantu nta kindi kintu akexpectinga ko yarwanira abanyagihugu mu gihe yashyizweho n'abahanzi of course nubona n'aba bose abantu bari bo muri saheli nibo barimo kugerageza akiriya gahunda yo kwishyiramo ibararagiye kera nacyo kibazo mpora nsubiramo cya Africa integration bakureho imipaka ariko puppets ntabwo bakwemera ko imipaka ivaho kubera ko ba master babo batabishaka ubukoloni bwararangiye oya sinakubwiye yuko muri Egiputa na perezida uriho yashyizweho n'abantu nta kindi kintu akexpectinga ko yarwanira abanyagihugu mu gihe yashyizweho n'abahanzi of course nubona n'aba bose abantu bari bo muri saheli nibo barimo kugerageza akiriya gahunda yo kwishyiramo ibararagiye kera nacyo kibazo mpora nsubiramo cya Africa integration bakureho imipaka ariko puppets ntabwo bakwemera ko imipaka ivaho kubera ko ba master babo batabishaka ubukoloni bwararangiye oya abantu muri 94 abantu benshi bahungiye mu nsengero kandi abari baziyoboye bari bahari ariho bari aho mu banyamadini uzi ko amasengero menshi dusubire za gitwe iwabo w'abadive ikanisa yabo niyabaye urwibutso tujye za Nyange tujye za Nyaruhuse tujye hehe kandi abapadiri babigize mu ruhare yego mwirirwanye amahoro y'Imana bakunzi ba One Nation Radio Diaspora Nyarwanda ijwi rya Diaspora turagarutse uyu munsi turi kumwe na Mugabe Bob Mugabe tuguhaye ikaze nanone muri studio za One Nation Radio murakoze uyu munsi tariki 16 z'ukwezi kwa 7 uwo munsi wakugendekeye neza nta bidasanzwe munsi ukomeye nyamara abanyarwanda baraye bamenye by'agateganyo cyavuye mu matora cyabatunguye ntabwo byatunguranye ubwo nawe wabaye umunsi mwiza ni byiza cyane kubana nawe n'ingingo nyinshi tujye tugira hano tukaganira umunsi ku munsi ariko hari ikintu ujya ukunze kutubwira ukaduha n'imirongo yo muri Bibiliya rwose abantu bakavuga ati se Mugabe ibintu byo myemerere abizihitse ubundi Rwanda ko cyari igihugu gihari mu buryo bw'imyaka myinshi cyabayeho kuva ku ngoma ya Gihanga gifite ukuntu kizera kina Gihanga buriya nuko avuga ngo Gihanga bavuga Gihanga ngoma ijana Gihanga ngoma ijana ako takavuze ntabwo byaba ari sa Gihanga ngoma ijana yego hari imyemerere ari hari gakondo ariko u Rwanda rwisanze rute rwatangiye noneho kwambaza baje gukoresha ijambo rya rutango rw'amaboko bari kuntera amabuye kwisanga amaso bayarebesheje ahandi ibya gakondo babikubita ishoti tutagarurwaho ko bavuga ko bisanze bambaza iki bazi mu bahandi ndabusuje rutanga rw'amaboko rwari ibyo ndumva yita ngo ni mbarwagoro y'u Rwanda nyagasani k'i Rwanda
buriya Afrika yagize ibibazo bikomeye kuko nubwo twari in our traditional lifestyle tukagira umuco wacu tukagira uko tubayeho yenda kudateye imbere cyane ariko kwari kutunyuze kandi kwari kwiza ni nabwo ibihugu bya Afrika byinshi biheruka gushyira hamwe bihagurukira rimwe bigashyira hamwe ahubwo ukareba abantu uko bituriye umupaka wabo nabwo abenshi bari bazi yuko hari isi yindi ntabwo rero u Rwanda gusa ni ikibazo cya Afrika ikibazo cya Afrika cyabanje n'ubucakara ubucakara ibintu byo kugurisha abantu ndumva ngo muri Afrika hari nka miliyoni zigera kuri hagati ya 12 na 16 z'abantu bagurishijwe muri Caribbean Amerika n'Uburayi kujya kuba abacakara kandi ibyo byose babikoraga no ku sustaining ari ukuvuga gute kugira sustainment y'ubucakara gutuma buramba kubushe gutuma bugira impamvu nk'ipfundo ryo kutindaho nuko bakoreshaga imirongo y'abiri urabizi mwivuga ngo yemwe mbata n'abacakara batranslated abaslaves should do obey their masters tibacakara mwe mubahe basobuje nuko kuko imirimo yanyu mutabakorera ngo mukorera data wo mwijuru tubaza bari bafite ijambo ry'Imana ribazanye ribashyigikiye no kugira ngo ubwo bucakara bubeho nibuka umugabo wa mbere wari warwanyaga slavery cyane ngo mu Bwongereza yavugaga na House of Commons iri kumwe na House of Lords ni twahitaga parliament yo mu Bwongereza na Sena bihuye imitwe yombi yitwaga William Wilberforce aravuga ngo ubucakara bugomba guhagara atari kabirabura mufitu boni muba don't set them free ntimuzafata abandi ariko abo mufite mukomeza mu bakoresha urumva cyari ikibazo kinahari no muri Amerika hariho na perezida wishwe kubera icyo kibazo cy'abacakara Abraham Lincoln. So icyo shaka kuvuga Afrika yagize ikibazo cy'ubucakara ariko si cyo cyogene. So mbere yuko mvuga ikindi ikibazo cy'ubucakara ingaruka zacyo n'ubu turacyazifite. No. Ingaruka z'ubucakara. Noneho bifata indi ntera. Ibyari ubucakara hazamo ikindi gishya cyitwa ubukoroni. Ubukoroni burakomeza bumara imyaka 100 kugeza aho inama ya Bareni yo mu gihe cy'ishema 1885-86 yemera uburyo bagomba kugabana Afrika. Bagashaka buhake aribo bagabana Afrika banayica n'imipaka. Ariko nabwo bayiciye impaka kubera igihugu za Afrika ni ukugira ngo Abadage, Ababirigi, Abafaransa, Abanyayitari, Abongereza, yewe n'abandi bagabane bari barimo kuyigabanya. Iyi mipaka ubona yo muri Afrika ntabwo yashyizweho n'Abanyafurika, ntabwo yashyizweho ku nyungu z'Abanyafurika, yashyizweho ku nyungu z'abayigabanaga mu nama ya Bareni. Icyo rero ikibazo cy'ubukoroni, ubukoroni bwaraje ni bwibasira inzego za politiki z'imiyoborere, baza bazanye n'amadini bibasira umuco kugira ngo wewe yakwemere kuri umukristo Abdullah nabwo aribyo bajyaga bagombaga kukwita nka David cyangwa Yohana akakwita John, David, Joseph yaho rero ni wandi na rutanga rw'amaboko wavugaga avuga ngo twambaze abazimu bahandi cyewe nkanjye nyise Joseph
urura tumarambaza umuzimu wa Yosefu kuko bagerano ngo numunsi uwo mutagatifu. So mu byukuri urebye amadini yaje asenya umuco w'Abanyafurika. Ariko baje bavuga ko bari mu nzira zayobye, bari mu nzira zo kwa Sekibi za Shitani, ko nibajya muri uwo murongo bazajya mwijuru. Unakurikiranye n'ijambo ry'umwami w'Ababiligi atanga briefing ku bamisiyoneri bazaga muri Afurika, ntabwo yababwiraga kujya kogeza ijambo ry'Imana no kujya ngo Abanyafurika bamenye ubutumwa bwiza bw'Imana. Cyari ikibazo, mugende mufashe abakoloni bahari, muzi uko abo mukorera ari twe, mubacengezemo. Actually ijambo ryose ry'icyongereza subdue them, subdue ni ukugucisha bugufi. So idini n'ubukoloni byafatanyije hamwe gukora ibintu bibiri Afurika bitazayipfa kuyirekura. Cya mbere, uraza kubifasha mu Kinyarwanda, ikintu bakoze cya mbere dehumanizing, kwambura ubumuntu, kwambura ubumuntu. Icya kabiri ni cyo, wenda tanga urugero unasobanure, how did abakoloni ba dehumanizinze Afurika banyuze mu madini? Watangiye kuvuga ngo nabwo banyuze mu madini, ho ndaza kuza, ariko ubukoloni bwonyine bwakoze ibintu bibiri, dehumanizing and humiliating. Dehumanizing, ubukoloni bwari ukuvuga ngo Afurika ntabwo ishobora kwiyobora. Ikindi, Afurika tujye kuyijijura, ni injiji. Hari ingero nyinshi cyane, abakoloni bagiye bica abantu miliyoni zirenze makumyabiri na zingahe muri Congo, biri ku maboko y'umwami w'Ababiligi. Ibyo nibijya bivugwaho, nyamara ingaruka zabyo zirahari. Bibye at facts, amateka yacu, abami bacu, n'ukuntu twabashyiragaho n'imihango twakoreshaga tubashyira. Urugero nko mu Rwanda, umwami ntabwo yabaga ahagarariye gusa abaturage, yabaga ari intermediary hagati y'abantu n'Imana. Bivuze ngo n'Abanyarwanda mbere y'uko abo bazungu baza, Imana bari bayizi cyane. Abayoruba Nigeria bari bazi Imana, bari bafite n'uburyo bayisenga. Abanyarwanda bari bafite uburyo basenga Imana, Abarundi bari bafite uburyo basenga Imana, Abanyayuganda bari bafite spirituality yabo ishingiye ku bacwezi. N'ukuri kukuri nuko nabo bita Abanyayisirayeli uyu munsi b'Abajuwifu, ntabwo aribo Abanyayisirayeli nyakuri. Nuko bimwe tubinyura ku ruhande tukanga kuzamura ibintu. Abanyayisirayeli nyakuri ni abahe? Harimo ibice byinshi by'Abanyafurika b'Abanyayisirayeli. Ubundi se abantu benshi bahari muri Isirayeli n'abo mu muryango wa Yuda. Nyamara Isirayeli yari ifite imiryango 12, harimo ababenjamini bakomoka kuri Jakobo. Harimo imiryango 12, tukwiye ngo mbikubwire ubyumve. So abahari ubu ngubu n'abo mu muryango wa Yuda gusa. Kandi bibafite ingaruka, hari ibidashobora gusohora byanditswe mu buhanuzi, imiryango yabo yose itarateranye muri Isirayeli. Ni nayo mpamvu bagiye no muri Ethiopia bafata abantu bakeya, barababwira ngo nabake ngo na hariya umwami wabo se Salomo ntiyagiyeyo muri Ethiopia kaha byara abana? Ariko ikibazo cy'Abanyayethiopia b'Abanyayisirayeli kirenze igihe cya Salomo. Mbere yaho? Kandi ubwami bwahoze butegeka bwa Abisiniya, urebye bose na descendants b'Abanyayisirayeli. Ubwo ugeze se wumva inkuru y'Abanyayisirayeli bari bazanye indege nk'eshatu enye eshanu
bazipareka ku kibuga cy'indege bashaka kubonana na Perezida Kagame bavuga ngo baje gucyura Abanyayisiraheli. Iyo nkuru nayuze byabaye nk'umuhe mwaka yambaye nk'isini nabyuze wabwira cyangwa reka ndakubaza nakumbaza ariko nawe uri umuturaganira. Iyo nkuru nkubwiye ngo ndabizi tubaza detaye oya nakubwira ko nabyuze nkomeza kubitubwira oya sirimu wese ndimo kubaza detaye. Okay, ntiwabyumviseho? Yego. Usitekereza ko bari abasazi ngewe hari abaresearchers b'abanyayisiraheli twahuye nyiga kristo muri za 2005, 2006, 2007 bakora ubushakashatsi bashakisha abanyayisiraheli n'ibitabo byaranditswe bayidentifayinga ibihugu birimo abanyayisiraheli n'u Rwanda rurimo cyane barazanye n'indege bari bamaze se kubona umubare w'abo bantu baziba barimo naho bari n'indege bazizanye Perezida arababwira ngo ntabwo ahari. Urumva bafite timu y'abaresearchers bazi kimana. Nasi umunyarwanda uruhu rwirabura yakisanga ko atari umwisiraheli. Ni nacyo kibazo nuko abanyayisiraheli b'ukuri batari abazungu. Ni kimwe nuko n'abafarawo nyakuri bo muri Misiri ntabwo bari abarabu. Ntabwo bari abarabu. Oya. Oya. Urumva hari ibintu byinshi cyane. Nari amafoto ya Jesus berekana ntabwo ari Jesus ukuri. Jesus ntabwo ari umuzungu. That is a fact. Ntabwo ari ibitekerezo bya mugabe. That every researcher knows this. Jesus ari umwirabura, ari umwarabu, ari umu-Asiatic. Bavuga ko yari iki aba baresearcher bahurije ku kuri. Bo barabizi. Byibuze ishusho ya hafi yasaga nk'umusomaliya cyangwa se umunya-Ethiopia. Ntabwo wagira kandi bibiliya so narajya muri ibyo byose mu Rwanda twari dufite twasegaga imana imana rurema yaremye isi n'ijuru barayemeraga nk'igihe cy'umwami Semugeshiho na mbere yaho kugera ku gihe cy'umwami Semugeshi bo batangaga abanyarwanda batangaga ibitambo ku misozi ya Kigali cyane cyane hariya ku musozi wa Kigali na za jari hamwe na hano nazarebera bagahura bagatanga ibitambo by'inka n'intama ndirayo mpamvu mwishyo nyarwanda nabwo haburagamo intama ako bamaraga gutamba ibisigaye bakabikaribwa n'abantu bamwe intama nka yandi tujya tubona mu mafoto ship hari amafoto tujya tubona abasirikare bari ku murongo ku ruhande hari intama iriya bazita intama y'intama y'imitsindo n'inventory rayifite yego iriya ari intama y'imitsindo yego so ubwo rega turi uri kuvuga udusobanurira ukuntu iyo myemerere yaje muri Afurika nibyo yasanze n'ukuntu babisimbuye ubu ndiho ndajya mu byo yasanze so mu by'ukuri ibyo kutubwira ngo baje kutwigisha imana byo ntabwo ari byo bavuga ko ibyo musenga ari ibigirwamana yego ni nayo mpamvu wasangaga abakecuru n'abasaza bo mu Rwanda bakababwira ngo mujye muri kiliziya ariko ngo ninjoro nimwibagirwa abakurambere nuko bakeza bombi ako bakakubwira ngo biriya by'abazungu ngo mubijyemo ngo kandi mubirinde ko bareba mu mitima babaga bashatse kuvuga iki urumva abazungu mu gihe cy'ubukoroni bari barazanye propaganda ivuga yuko bafite ubushobozi bwo kureba mu mitima banayavuga ngo ahantu henshi muri Afurika bahakoronije batarwanye bababwira ngo nta muntu ujya urwana n'umuzungu Rwabugiri niko bamubwiye n'abandi bose bavuga abazungu bashika nta muntu ujya urwana nabo ibyo byose byari bizwi si n'ibyo gusa ariko nko muri Ethiopia bo baravuga abazungu baje bo bitabira urugamba intambara ikomeye cyane mu mateka ya Ethiopia bajya bavuga nina mu rugamba rw'abarwanye n'abataliyani
the Battle of Adowa. Bakomandirwaga n'umukobwa mushiki w'umwami kandi abatariyani baratsindwa. Abatariyani ntabwo batsinzwe rimwe, batsinzwe gatatu kose. Baratsindwaga na Rwabugiri no mu ngabo ze yari yaratangiye kugura imbunda nko mu gitero cyiswe igitero cy'imigogo, aho bagiye kurwana n'umwami wa Gore w'Umuhinda. Muri icyo gitero ingabo za Rwabugiri zari zifite imbunda, ariko ntabwo bari bemewe kuzikoresha cyane, bashakaga kuzikoresha ku munota wa nyuma kuko bemeraga ibintu by'icumu n'inkota kandi bari banizeye mu kubikoresha. Ariko bari bo bakekaga cyane yuko mu byo bari bunyage Nkore, kuko bari bazi ko umwami wa Nkore Rwamigereka yari afite imitwe itatu y'Abanyankore batojwe n'Abazungu bakoreshaga imbunda. Icyo gihe n'aba ikosa rya mbere rikomeye ubukoroni bwazanye mu bijyanye n'imyemerere, ntabwo bashatse kutwigisha Imana, niba ari n'Imana cyangwa Jesus, ntabwo bashatse kuyizana ngo tuyimenye. Baje baca n'imico yacu, imico gakondo n'imigenzo na za kirazira, uburyo dusigara abantu nta muco bafite. Bikabyara akagaki kuba umuco w'abantu ushobora gucika completely, bakisanga bafite abantu bamarute uhera ku muco wabo. Erega ibi byose bidufite, nkubwiye ingaruka z'ubucakara zigifite muri Afurika. Tugeze ku madini, tugeze ku ntuza, ku bukoroni. Ubukoroni hari uburyo bwa politiki, kuvuga n'abanyarwanda bari barabujije gutunga ingabo, bababwira ngo abanyarwanda ntabwo bashobora kurwana, bategekwa hari ingabo z'Abazungu, hakabaho n'ingabo z'Abakongomani, kandi bari bamaze imyaka n'imyaka barwana buri gihe bafite ingabo, bafite n'ingabo zikomeye. None se hariya hose za Kanyabayonga bafashe bakagera hariya mu bwari ubwami bwa Bwito, Rwabugiri neri yarafashe cyane rwose na kiriya kiyaga yaragifasha, akita Rwicanzige, kiriya cya Edward kiri kuri Kanyabayonga kuko yashakaga gutera Abanyoro, Abanyoro bo mu Uganda niho yagiraga agomba kunyura, ariko yashaka kuba flankinga kuko yashaka kubatera kugera aba flankinze kugira ngo ahingukire aho ingoma yari iri. Ingoma yari ahantu hitwa Zahoima, niho ubwami bwari buri, bafite n'ingoma yabo Ngabe. Iyo ngoma wowe kugira ngo ukureho ubwo bwami byagusabaga kubutera ugafata umwami n'iyo ngoma ukayifata, ikiranga ubutegetsi ukagifata ukakinyaga. Nicyo cyagaragazaga ko batse bivuze ngo mu bijyanye n'imirwanire Abanyarwanda bari bakomeye cyane. So no mightiness tubona ubu ngubu ivoma iyo ngiyo cyane. Mu minsi ishize nibwo tubwiraga uburyo East Africa yakihuza u Rwanda na bukazana military might yarwo, ubwo uko gukomera mu gisirikare guturuka icyo ngicyo kera cyane, kuko urumva nka hariya ibukavu ho hari haragarutse bazana amaturi i Rwanda za Buhunde, bahitaga za Buhunde mu Bahunde iriya za Rubero nabo batagaga amaturo mu Rwanda. Rwabugiri rero yarafashe agera no kuri cyo, agera no kuri ku mipaka ibiri ihuza Buhunde n'ubwami bwa Bunyoro. Urumva nka hariya ntuza hariya Mventura yahereye gufata za Bunagana, Ishasha, ukagenda ukajya n'ahandi hahuza Kasese na Kongo na za Buhunde.
kasese na na ubwo niko ni kagati ya Uganda na Republika ya Demokarasi ya Kongo. So umupaka umwe ni wa kasese ubundi bahita Kasindi. So urumva buhunde bagira impaka ibiri wayishasha ni wa Kasindi. So aho hose Rwabugiri yari yarafashe kuko yashakaga gutera ubwami bw'abanyurata atanyuze ku bwami bw'abato na yashakaga gusenya ubwami bw'abanyoro atabanje guhutaza ubundi ubwami bwari ufitanye imimaro n'ubwo u Rwanda ari ubwo ubwami bw'abatoro. So urumva ubwami bw'abatoro n'ubwami bw'abanyoro ubwami bw'abatoro ubwami bwa Nkore bwose buturuka kuri Bunyoro Kitara Kingdom ubwami bw'abanyoro. So nibwo bwagiye bwica mu bice ampire y'abanyoro itangiye gucika mu bice. So Rwabugiri bwo kubera ko Nkore na Toro bari bafitanye gato ubwami bw'abatoro ubwami bw'abanyankore buturuka ku bwami bwa Bunyoro Kitara Empire ari nawe aturuka mu bwami bwa mbere bwagiye butegeka u Rwanda bw'abantu bitwaga abarenge barimo abasinga nabo baturukaga muri ubwo bwami. Ariko urumva naho hose hari ku gihe cya Gihanga ubwo bwami bwose buri aho ngaho bwari bwaragiye businyana amasezerano na Gihanga bumuregwa na Isega nk'umwami wabo. So niyo mpamvu aho hose Rwabugiri yafataga Nyamuheshera inde abami b'u Rwanda bageraga bafata ntabwo tuvuga ko yari intambara yo kwagura u Rwanda. Ubwira urwo Rwanda twemera ko yari intambara yo kugarura u Rwanda rwahoze ari u Rwanda. Niyo mpamvu abatabizi nibo birirwa bashyomba bakagenda bakiga amateka y'u Rwanda i Butare bakaza bakashyiramo gushyoma kaku umwami uyu yari mwene runaka yagaruye ayemene yateye ahagaha yaguye igihugu nta mwami wigeze wakura igihugu. Na bami bose bagendaga bashyiraho yenda bamwe bakarushanwa ariko bagiye batanga contribution itandukanye mu kugarura u Rwanda. Rwahoze ari u Rwanda rute igihe cya Gihanga. None se ndaduse Uburundi ku ngoma ya Nyamuheshera nibwo bari bagize umwami wa mbere. Umwami wa mbere Ntare oya Ntare ntabwo ari wa mbere. Ntare nuza rusatsi Ntare rushatsi yari yaraturutse mu Rwanda yari umuhungu w'umwami iri murenge abagiyeyo hari basemya babamara yari umwana w'umwami. Hariya hose ahantu hose hari alliance y'ubwami butandukanye bufitanye amasezerano bure koko na Izinga Gihanga na Espiria King yego nk'umwami w'ikirenga ubaruta bose. Hanyuma ubwo wari uhereye ukuntu basenye umuco basenye n'igisirikare rukuravuga ko u Rwanda rudakwiriye kugira gisirikare. Hanyuma byafashije iki mu gufata Abanyarwanda n'Abanyafurika muri rusange gukomeza kubumvisha ko umurongo bazanye ari wo mwiza wabo ari umurongo mubi? Urumva byari yari strategy yo gutsimbakaza navuga gutsimbakaza kwimakaza ubukoroni. Ubukoroni rero kugira ngo ube umukoroni mwiza wakoroneshwe nuko abo bantu basigare nta kindi kikibahuza ahubwo ari wowe muhuza wabo. Imico ibahuza ari yawe, ari yawe imyemerere ibahuza ari yawe. Yego wowe waje kubakoroniza bakabyara dependence yo kuvuga ngo udahari ntitwabaho. Kandi bari bamaze imyaka magana bariho udahari ibihumbi actually udahari ariko uba iyo babyita subdue nuko baserendaringa n'ugerageje kukurwanya ukamwica urupfu rubi cyane. Urebye n'ubukristo reka mvuge ku bukristo nibwo nzi cyane
usibye no ubukristo yeho nubwo isilamu mbabarire njye kuvuga ku idini ryawe ruhabwo naryo ari kuri kubazaho turi kuvuga ku myemerere yose uko yakabaye ni idini ry'ubuyisilamu ryafashije muri proje ya mbere y'ubucakara ni nabo bazanye idea yo kumvisha abantu yuko umuntu ashobora kuba igicuruzwa byasabwe n'abarabu bahereye hano muri East Africa so ikintu usibye n'ibyo bazana n'imico yabo baza bazanye n'imico yabo bakerekana kuko bari bateye imbere cyane mu bucuruzi bazana n'imyenda n'ibiki ni gutyo nko mu muco nyarwanda wa nonaha w'iki gihe ijambo umusirimu ryaje rituruka ku musilamu yazanye imyenda zafite ari umucuruzi ukomeye baravuga ati n'umuntu uri umusirimu oya nuko bari barayobewe baje ari muziremuzi so bakubona n'imyitwarire n'imyambarire runaka batiye umuntu mu mvugo y'iki gihe akavuga ati runaka uriya ni umusirimu ariko ibyo baba bashaka kuvuga uyu muntu runaka yize muziremu umusirimu ni muziremu urumva muri make noneho iyo tugeze kuri proje y'ubukoroni iyo irimo ubukristo cyane cyane kiliziya gatolika there were accomplices kandi babikoze babishaka babigambiriye so aha niho tugiye kwibaza ese abantu kuko nk'iyo sinzi niba mwebwe mwarigagaje n'igihe Uganda High School ariko iyo mwigaga ubukoroni wabwaga imbunda yajyaga iherekezwe n'ibendera ndetse wakwigaga ati igisimbu ni uko umusaraba wabaga ukurikiwe n'ibendera umusaraba w'imyemerere y'ubukristo ariko inyuma hari imyemerere hari ibendera ry'icyo gihugu kije kugukoroniza mu bibazo bya mbere Afurika ifite ni ukumva yuko imyigishirize y'Imana ukuntu bigishamo Imana iyo myigishirize ishobora kuza gukemura ibibazo bya Afurika ntibishoboka ndaguha urugero rworoshye idini rya Anglican Church Anglican Church urarizi yego abangirikani mu Rwanda bita abangirikani abangirikani idini ry'abangirikani ryatangijwe n'umwami Henry wa munani mu England mu Bwongereza yashakaga gutandukana n'umugore witwaga Catherine wo muri Argon kugira ngo arongore uwundi witwaga Yanine amurongore Bishop waho witwa Thomas More yanga kumushyingira aravuga ngo biyomoye kuri kiliziya gatolika kandi tutor leader wa Anglican ku isi yose ni umwami w'Abongereza birangira uwo mu bishop w'umugatolika wanze kumusezeranya witwa Thomas More bamwishe iryo dini ryaza ariko n'ubundi iyo urebye abangirikani n'abagatolika ubona bafite imico cyangwa gusa mbere y'uko uzana ibyo iryo dini umva ryaza gukemura ibibazo byo muri Afurika n'ukuntu ritangiye biragoye dusubiremo twongere tugende guke guke na mbere y'uko abakoloni baza hari abantu bari batangiye gutangira amatorero cyangwa se amadini y'imyemerere yo kwintroducing a Jesus ariko akaza muri context buryo umunyafurika amwumvamo ndatanga urugero nko muri Congo hari umugore witwaga Dana byatumye aba
abakoloni bamwirukana muri Congo yitwaga Dana Beatrice bari bafite n'irindi zina bari baramuhimbye bamwitaga Kim Pavita yewe n'umukongomani witwaga Kibangu Simon bamwiciye muri gereza muri za 57 kuko ntabwo bashakaga uburyo bigisha mu Bukristo kandi bo bari bazanye ubukristo butuma umunyafurika byumva ariko badakoye iby'abanyafurika impamvu babibakoreraga nuko batashakaga kwintroduzinga ubukristo nyabwo ahubwo bashakaga gusenya umunyafurika impamvu yabo ntabwo ari uko bashaka gutunganya umunyafurika ngo abe mu nzira nziza zajya mu ijuru ahubwo byari ukubakuramo ikibahuje nk'abanyafurika ikibahuje no kubasenya kugira ngo babe abacakara no kubumvisha yuko umucakara uyu muntu uwo twajyanye iwacu akaduhingira ibisheke agakora iki nta bundi bwenge afite nta nubwo buziye nk'abantu nta n'indangagaciro bagira n'abagezeyo bagahindurirwa amazina n'imico bakayibakuraho bakaba abakristo ni naho iziriya ndirimbo za jazz zaturutse byari indirimbo z'abacakara baririmbaga baganye baririmba ngo tuzambara inkweto nziza ndazize mu cyongereza ngo inkweto nziza n'amakoti meza tugeze mu ijuru barabikumvishije ko wowe aheza hawe ari mu ijuru gusa no ku isi ukwiriye bakakubwa ngo nukunda iby'isi kandi ujye wubaha abakuyobora kuko ari bwo bushake bw'Imana urabona icyanditswe kiri muri Bibiliya kivuga ngo ese ukuri cyo bandukimbwire gusa icyanditswe cyo muri Bibiliya kivuga ngo ubwami bwose buturuka ubwo bujye mwubaha ubwami bwose buturuka ku Uwiteka icyo kiriya cyanditswe nyifiteho ikibazo urumva kiriya cyanditswe na Pawulo yandikira Abaroma itorero ry'i Roma kandi yacyanditse ari mu nzira agenda ajya i Roma kwitaba hariyo urubanza ariko arimo gutegura mu nzandiko ze yateguraga urumva kugira ngo agushe neza ubwami bw'Abaroma ariko ibyo nabyo ntibyamuhiriye kuko yageze i Roma bamucira urubanza baranamwica icyo cyanditswe kuri jyewe nyifata nk'urwego rutari mu muguro za gikristo ahubwo ziri mu gushaka kubana neza n'abanyapolitike na political situation yari iri aho ngaho iyo Pawulo yashaka yari agiye gufacinga i Roma yari imvugo yo kugerageza koroshya reka fast forwarding ubu ngubu wenda urakoze no kuduhera aho bituma ariko proje sindayirangiza proje y'ubukoroni ndashaka kureba kuri consequences gusa ntacyo tubanje twumve proje neza proje y'ubucakara yaje kurikira na proje y'ubukoroni ubucakara bwabanjirije ubukoroni yego ubukoroni nabwo burangira igihe cya independence ariko dutangira ibintu hari ubwo abanyapolitike bavuga ibintu ariko abahanga n'icyo icyo cyiza cyabo uriya mugabo wagejeje Ghana ku bwigenge Kwame Nkrumah yabivuze mu gitabo cye aravuga ngo the next move y'abakoloni hazaza icyitwa neocolonialism izaza ari mbi cyane nitutihuza hakiri kare ntituzabishobora ati benshi bazapfa abandi bazicwa kuko ntabwo aba bantu bashaka ko twibohora burundu ari naho muri gahunda ya Organization of African Unity havutsemo kampu ebyiri havutsemo ibice bibiri igice kimwe cyari igice cya Casablanca kiyobowe na Nkrumah ikindi gice cyari igice cya Monrovia cyari kiyobowe na Nyerere igice cya Casablanca bo bavugaga ngo integration ya Africa ibe now ibihugu bya Afurika bikibona ubwigenge bihite byishyira hamwe bakore imipaka or pozisiyo yaba yaje no gutsinda pozisiyo nyinshi kuko bari bashyigikiwe n'abakoloni yari pozisiyo ya Nyerere
yari ikampu yo twita ya Monrovia. Kampu ya Monrovia yavugaga ngo twishyire hamwe ngo ariko mu buryo butihutirwa cyo dutangira n'ibihugu twegeranye muri zo mbimbiri ni naho mwari mu Julius Nyerere yahurije Tanganyika ayihuza na Zanzibar kugira ngo bibyare Tanzania. Ariko icyo gihe akimara kubikora ni na Organization of African Unity yashinze headquarter icyo twita African Command kugira ngo bashobore guhangana n'abazungu bari Rhodesia, South Rhodesia ariyo Zimbabwe, bashobora guhangana n'ingoma ya apartheid muri South Africa. Ndetse n'ibindi bihugu bya Mozambique n'ibindi bihugu byari bitarigenga aho ngaho. So iyo African Command yo kurwanya ubwigenge, yo kurwanya abazungu no guharanira ubwigenge yari iri Dar es Salaam. Cyane icyo gihe kaminuza ya Dar es Salaam ari muri kaminuza zikomeye cyane muri Pan-Africanism. Niyo mpamvu uzumva Perezida Museveni avuga yuko nyakwigendera mwarimu Julius Nyerere akwiye kugirwa umutagatifu. Kubera ko niwa kuri urumva Museveni yigiye kuri University of Dar es Salaam, n'inama nyinshi zahaberaga za Pan-African Movement. So icyo nshaka kuvuga ni iki, neo proje izana ikintu cyitwa neocolonialism, ariyo yahitanye ba Lumumba, yahitanye ba Rudahigwa, yahitanye ba Mwambutsa, yahitanye abantu bose barabica. Mushariga wari umupango. Yee, wari umupango kandi wose uvoma muri ayo mateka watubwiye. Yego. No, uwo mupango se niwo watumye tugera aba perezida bari aho gaho kugira ngo perezida ashobore kuguma ku butegetsi ari uko agomba gucinya inkuru i Paris cyangwa se i Bruxelles cyangwa Washington cyangwa London. Yego. So, ibyo byose rero kugira ngo dukenere tugezeho Afrika ishobora kubohorwa, nuko Afrika igomba kubohorwa mu buryo bwa politiki, ikabohorwa mu buryo bw'ubukungu, ikanabohorwa no mu buryo bw'imyemerere. Yego. So, twaba twemera Jesus tukamwemera muri context ya Afrika. Niyo mpamvu abanyafurika basengera ibintu bashobora kwikorera. Setup y'amadini y'imyemerere ari muri Afrika ntabwo ashobora gutuma Afurika itera imbere, ahubwo aragenda akigira nk'amaorganization ya za rusahuzi. Ubwo nabonaga muri iyi minsi turimo abanyarwanda benshi, abarundi benshi, abanyayuganda, abanyafurika bose hafi 90% bafite idini babarizwamo. Nka Kongo yo ifite 49% by'abasuye Kongo ni abakristu gatolika, n'andi madini nayo afatamo parti yabo. Niba jenoside yakorewe abatutsi nabaye mu Rwanda 99% ari abakristo. So urumva n'iryo dini ntabwo ryashoboye guhindura abantu, kubera ko ntabwo ryari rigamije kubahindura kugira ngo bamenye Imana. Yari rigamije kubatsinda kugira ngo bayoboke ubukoloni. So kumenya Imana ngo bakurikize ibintu uko byanditse muri Bibiliya, birinda ikibi, bakurikiza, baharanira ijuru. Nka Gatulika niyo mpamvu itabazaniraga Bibiliya. Erega Gatulika itangiye kwigisha Bibiliya no kwereka Abanyafurika ko Bibiliya ibaho ejo bundi niyo arashira n'imyaka ijana. Bazanaga udutabo twa Gategisimu. N'abarokore bamwe usigaye mbona bagize wabaye Musenyeri ukomeye cyangwa posi yandika ibitabo, niyo ugiye kukigura mumbabare, niyo ugiye kukigura nta nubwo akubwira ngo ugiye ndagurisha igitabo, arakubwira donate, tera inkunga ubutumwa bwiza. Ibyo bitabo ugasanga abakristo barabizi mu mutwe kurenza Bibiliya. Uzi ibitabo ibyo bifashisha no mu idini rya Isilamu, hakaba Isilamu benshi ntabwo bazi Korani, na Korani bazi bayifata mu mutwe kandi bakayifata mutwe bitewe n'indirimbo, bifata mutwe bitewe na interpretation runaka bayihereza. Icyo ni ikintu kimwe ushobora kukubwira kinakomeye. Rero nubona uriya mpasiteri wo mu Rwanda witwa Antoine Rutayisire, abantu benshi bemera, nanjye ndamwemera, ariko ikintu arimo gukora arazana ubukristo akabuhuza n'ubunyarwanda. Ibintu Gatulika yari yarananiwe
y'abanangirikani yarananiwe n'abadivanisti. Nanjye ukuntu nagenda ushobora kumenya Imana nuko binsaba yuko nitandukanya na dominations n'amadini. Ariko ugomba kumenya Imana unyuze mu nzira. Hari ushobora kumenya Imana ukisanga umenya Imana itari inyamana. Kukubwira ngo kugira ngo ujye mu materaniro musenga Imana ugomba kwambara costume, ugomba no gushyiraho rinete cyangwa ugashyiraho karuvate. Icyo ni ikibazo cy'Imana cyangwa ni ikibazo cy'umuco runaka? Umuco runaka. None se kuki ibyo bintu mubyemera? Ibyo bintu si byo. Si byo. Erega ibintu by'ubukoroni byubatse nabi kandi byubakiye ku bushukanyi. Great deception. Afurika igomba kubyikuramo. Neocolonialism yatuzaniye puppets, abaperezida baba puppets bakorera aba master babo. Kuko ntabwo abantu bakoronije Afurika bashakaga ko Afurika yigenga. Nubwo bamwe bageze aho bagatanga independence ariko ntabwo bemeraga independence. Ubufaransa burasha, ntiwabibonye ejo bundi igihugu kikicara kikavuga ngo ambasada wa Faransa nava muri iki gihugu. Abanyaburayi umunyaburayi agahagarariye ari pari ati ambasada wacu ntabwo ava muri icyo gihugu. Ubwo bumva icyo avuze? Ntabwo icyo gihugu ari icyawe, ni icyacu. Ukirukana ingabo z'amahanga ziri mu gihugu cyawe bikanga kuko zirakurusha imbaraga mu gihugu cyawe. Ukita icyawe ariko si icyawe. Hari izindi influence nyinshi zatuma umuntu akurusha ingufu mu gihugu cyawe. Kuki izi ngero uri kuzitanga twuririye ku myemerere? Nta yindi mpamvu yatuma igihugu kigira dominance ku butaka bwawe? Ntabwo bishoboka kuko urumva urumva abanyoro bigeze gutera u Rwanda barumarana imyaka myinshi. Rwabugira ahugira muri Tanzania? Ntabwo ari Rwabugira, yaratarabaho. Urumva abanyoro babaye mu Rwanda barategeka kubera ko ubwami bw'u Rwanda bwari busigaye bugarukira hariya kunoza kuri uriya mugezi witwa gute? Oya, wazamutse ruguru? Oya, urenze Kigali, urenze kuri Nyabarongo. Nyabarongo, ubwami bw'u Rwanda bwari busigaye kuva kuri Nyabarongo ugiriye hano hafitwe n'abanyoro imyaka myinshi. Ninde wadusubije ikuzo? Ariko abanyarwanda barongera barisuganya ibintu bishyirwa ku murongo. Hakuri hasigara ibisigisigi na kontorori y'abanyoro. Abakoloni babanje kwica umuco wacu, imyemerere, bakoresheje amadini kugusenya wowe mbere y'uko wowe tugukura ku isi indani tubanze tugusenye muri wowe. Ugende wumva yuko udashobora kubaho umugabe nahari. Ari no kugira ngo wemere ko ufite ubwenge ari uko umugabe ngomba kubyemeza. Sinakubwiye yuko tekinoloji yo kubaga mu mutwe ya mbere yavuye muri Afurika, University ya Tumbukutu. Sinakubwiye yuko tekinoloji yo kubaga mu buvuzi, kubaga mu magufwa, yaturutse kuri University of Alexandria muri Misiri. None se uriya bavuga Mose ngo wakuye Abanyayisiraheli akabakura muri Misiri mu buretwa Egiputa, muri Egiputa ariyo Misiri, ntabwo yigiye kuri kaminuza ya Alexandria? Mose wo muri Bibiliya yigiye kuri kaminuza ya Alexandria? Hano mu Rwanda hari umuntu mbere y'umwaduko abaze ko ari umuntu warwaraga malariya cyangwa se, kandi icyo gihe abanyarwanda bari bake. Hari umuntu mu bintu byicaga abanyarwanda byabaga ari ibyorezo byaje nk'ubushita, nka za mugiga, nk'ibiki. Kandi n'ibyorezo biraza bikabica. N'ubu biraza. Ariko icyo gihe impamvu byabicaga ni uko ubuvuzi bw'isi bwari butaratera imbere. Ariko izi za malariya, umusonga, ibiki, kuvuga ngo umugore araho w'ingoma, ibyo byose abanyarwanda barabivuraga. Ujya ubona amadini ahari yuzuye y'abarokore, n'ujya ubona kuri televiziyo babigisha basakuza
abantu bakikubita hasi bagasambagurika. Gusa abanyarwanda buzi abazimu baturutse. Kuki ubwinshi bw'amadini aribwo bugaragaza ubwinshi bw'abazimu bari mu Rwanda. It's fake. Hanyuma ikijyanye n'imyemerere cyo mbona ndi gusoma nsanga miro hejuru ya 40% ya 50% mu bihugu byinshi bya Asia byagumye kuri gakondo. Cyane. Bibafasha iki kuba ibihugu bitandukanye binateye n'imbere dore ko biteye imbere koko. Erega buriya iyo umuntu adashenye umuco wawe kuko ibihugu byinshi bya Asia byagiye byikoroniza ubwabyo. Ampire igatera indi ampire. Ariko buriya ikibazo kinahari ibihugu byinshi bya Asia ntabwo abazungu bagiye kubitegeka directly ngo babikoronize. Ba akenshi bagiye bakurete alliances bakanabitegeka indirectly. Umuco ukagumaho, imyemerere ikagumaho, so banakwakira n'imyizerere mishya bakayinterpreta mu bijyanye n'umuco wabo. Bigatuma umuco wabo idashobora gucika. Bakamenya Imana by'ukuri. Buri ibi byose by'amadini yuzuye muri Afurika, sa Nigeria, hehe, mu Rwanda, Uganda, amadini yirirwa yikarakasa. Nta nubwo mu by'ukuri byatumye abantu bamenya Imana cyane. Ndakubwiye muri 1994 ejo bundi Jenoside yakorewe Abatutsi ikorwa mu Rwanda 99% bari Abakristo. Ariko ntekereza ko mu myigishirize ya Gikristo ntaho bigisha ihanganira gato bigisha kwica mbere y'uko uzana icyo kibazo. Abantu benshi ushobora kuba ubirimo ariko utakurikiza amategeko n'amabwiriza. Nose hari dini ryigisha gusambana ariko abantu bari mu madini kandi bagasambana. Hadire yigisha kwica icyo nacyo cyo gusambagaza kugisubira. Abantu muri 1994 abantu benshi bahungiye mu nsengero. Kandi abari baziyoboye bari bahari ariho barahumbanya amadini. Uzi ko amasengero menshi dusubire za Gitwe iwabo w'abadive ikanisa yabo niyabaye urwibutso. Tujye za Nyange, tujye za Nyaruguru, tujye hehe. Kandi abapadiri babigize mu ruhare rugaragara bakanabasomera n'imirongo ivuga ngo Imana yabatanze. Wambazaga mu kibazo cyawe ngo ko Imana itigisha ayo madirega atigisha kwica abo kuki si umuntu wabikoze ku giti cye. Njye nkuhaye gahunda, nkuhaye ukuntu abantu bahungiye mu nsengero bizeye ya Mana ko izabakiza. Ariko mu myaka ya mbere Abatutsi bahungiraga bamenyeshwaga bagahungira ku kiliziya no ku nsengero ntabwo babicaga. Subira muri za 60 na uzamuke muri za 70 na. Ni uko ubukoroni bwari butarakora neza icyo gihe twari turimo kurangizanya na colonialism hataraza neocolonialism. Iyi gahunda rero ya neocolonialism n'abaperezida benshi bo muri Afurika bazarushaho gupfa. N'umuntu wari we wese ufite ibitekerezo nk'ibi ngibi azashobora kubizira. Sinakubwiye yuko muri Egiputa na perezida uriho yashyizweho n'abantu nta kindi kintu wa expectinga ko yarwanira abanyagihugu mu gihe yashyizweho n'abahanzi. Of course nubona n'aba bose abantu bari abo muri bo muri Sahel nibo barimo kugerageza akiriya gahunda yo kwishyiramo ibararagiye kera. Nacyo kibazo mora nsubiramo cya Africa integration bakureho imipaka. Ariko puppets ntabwo bakwemera ko imipaka ivaho kubera ko ba master babo batabishaka. So ubukoroni bwararangiye oya. Ubukoroni burahari mu isura nshya. Yego ya neocolonialism. Bazamuye amadarapo yabo babona indirimbo zibahereza ibihugu byabo ariko biraho gusa tu cyane nta kintu bibamare. Hanyuma n'ubungubu yo mu gusoza take away yabiye n'ubungubu ushaka kujya kurya inkoko ukajya KFC
washaka gufata essence ukajya kuri Total Energy y'Abafaransa. Uvuze KFC numva ndayishatse. Yeah, you see? Kandi ziriya nkoko bagaburira ni za zindi zivukira icyumweru kimwe bagahita bakazihereza ibintu. Ariko ingaruka zabyo nazo zikwica vuba. Niyo mpamvu abana b'iki gihugu uhura n'umusore ufite imyaka 24 arwaye kanseri cyangwa diyabete. Nibiriya. Urashaka inkoko urajya KFC. KFC ni y'Abanyamerika. Urashaka peteroli ukajya kuri Total Energies cyangwa Rubis y'Abafaransa. Urashaka umugati mwiza ukajya Carrefour y'Abafaransa. Urashaka mbese ugasanga muri Afurika nta cyacu cyiza kihaba. Kandi n'urubyiruko rukumva yuko n'ubu nawe ndakubwira avuga uti uvuze KFC numva nkumbeze ya nkoko zawe ziraryoha. Ariko ubugubugubu njye ndabizi neza yuko inkoko njye nawe twemeranya yuko inkoko y'inyarwanda na ziriya za KFC zidafite aho zihuriye. Ziri ikiziryoshye n'ibirungo bihenze bashyiramo kugira ngo bayihindi testi itari umwimerere. Ibirungo bihenze ni ibi. Hari ibintu bafata bakavangavanga mbere yo kuyikaranga kugira ngo igire resipi, bagira resipi yabo itandukanye. Ariko resipi yabo iri kunoza, iri open. Nawe iriya resipi uyikoresheje ugakora ku nkoko yawe nyarwanda warya yenda ukabwa imbuto. Uzi ibiryo by'Abanyarwanda byitwaga ibirunge. Sawa nagiye ariko nabonye hari umuco umeze nk'uwo mu Rwanda ahubwo uri muri Uganda cyane kuruta mu Rwanda. Aho nagiye muri Uganda ukabona bafite ibiryo byose byiza bitetse mu buryo muri gakondo, inyama kwa kundi Abanyarwanda baryaga zitogosheje bakagira n'ishabwe. Yego. Ku rwego rw'ubona muri restaurant rwose reka ishabwe nayo yamamaye cyane wari umuco w'Abagande. Ako cyane cyane uturuka mu bwami bw'Abahima, bwami bw'Abanyankore. Ako urumva nka Museveni amaze gufata igihugu hari ibintu yashoboye kuzamura imico imwe gakondo kuyagize ku rwego rw'igihugu, mbese kugira ngo Uganda igire identity, igire wa mutima w'igihugu. Buriya mu bintu Museveni atajya akunda ni ibintu by'amacakubiri, ntabwo ajya abikunda. Ariko ikintu ushaka kukubwira ni kimwe, kugira ngo Afurika ibohore birasaba ko ibohorwa mu buryo buri spirituel, bagasubira mu myemerere yabo, ikabohorwa mu buryo bwa politiki n'uburyo bw'ubukungu tubikoreye tutabisenge. Rero ubwo ngubwo bishobora kuba umukoloni yaje yazanye ubugome buteye ubwoba, kuko biragoye ko wa ibyo byose wabirenga, cyane cyane nk'iminyemerere yuramutse unanabivuze. Niyo aho waba uri hose baravuga ati wowe utangiye gupinga Imana uzajya mu muriro, kandi uzarebe n'imiryango muri iyi minsi kwihuza biragoye. Waba uri umudive ujya gusaba umukobwa wo mu Gatulika bamuguhe. Ubutaka bwinshi bwa Afurika butunzwe n'abanyamadini. Uzi nk'ubu ngubu Gatulika ubutaka ifite mu Rwanda bwinshi cyane, kandi ugasanga leta y'u Rwanda biragoye cyane yuko ihagarika ya masezerano yo kugura ubwo butaka. Ugasanga stili turacyari mu bukoroni, kuko nindi Gatulika yaravuye ikazi ikaba ifite ijambo ku butaka bwacu. Ntabwo nabwo mu Kiyovara numvise buri ni nahabo. Hari ahantu se badafite hose barahafite mu Rwanda. Ubutaka bafashe ku bwami abantu bataramenya ngo ni ibiki cyane. Kandi se ninde se wabubahaga? Ni abakoloni babubahaga. Muga reka dusoze. Murakoze. Mu gusoza take away yaba nk'iyihe ko imyemerere ubona ari ikintu cya consumer cyangwa kimaze kwinjira mu bantu, ari ngo hari urugero mu kanya mvuga ku miryango, ku buryo njyewe niba tuvuge ndi umudive ndeke kuvuga imyemerere yanjye, ntashobora no kwicaza imiryango ngo ngiye gushaka umukobwa wenda tuvuge umukatolika. Icyo ni ikibazo cyiza cyane. Ikibazo cya mbere
impamvu ubundi mvuga n'ibi bintu nuko nifuza yuko Afrika yakwishyira hamwe kandi Afrika ikongera ikigobotora ubukoloni. So muri ibyo ngibyo ndiho ndavuga iki, ndiho ndavuga ngo nimwemere ko amadeni abaca mu bice, nimwemere abanyapolitike badukuye muri amacakubiri y'abahututse n'abatwa, nimwemere ko amadeni na leta igomba kubishyiraho imbaraga uburyo niba ubengutse umukobwa w'irindi dini ritari ryawe batakwanga kumugushingira. Mu resisting amadini kumugushingira kubera ko babyanze babinyuza muri ya myemerere bagasobanura ko bitashoboka kubera ko utwaye ari mu nzira itari yo yarayobye kuko turi mu nzira nzima. Ariko icyo nshaka kuvuga ni iki, the youth of Rwanda and the youth of Africa should resist divisionism ziba created na theologians baye madini kwamagana amacakubiri ashingiye ku madini. Niba badashobora tushobora kubirukana bakagera bakabanza bakumvikana ku madini yabo, niba bazakomeza guca mu bice abanyafurika. Ikibazo ni imiryango, imiryango ke imiryango b'abantu bakomoka yayobotse ayo madini. Uri mu idini runaka hari igihe uvuga uti uyu nguyu ntabwo yambera umukwe kubera ko imyemerere ye narayobye. N'ikibazo mfite ntabwo nyifite ku madini, ahubwo n'amadini ubwayo agomba kwiyambura ubukoloni. Kubera kuri ya strategy ya divide and rule, ni strategy y'abakoloni. Aho idini rikubwira ngo utari uyu nguyu nushyingirwa nawe ngo bari abarayobye ngo iki twebwe ubwacu mu mitwe yacu tugomba kwiyambura ubukoloni mu mitwe yacu. Ni icyemezo cya buri muntu agomba gufata mu rugo yicaye arya aganira n'abana atwaye imodoka ye. Ni ibiki ndimo gukora bigo ni ibisigisigi cy'iby'abakoloni mfite muri jyewe bigomba gutuma mbyiyambura, nanjye ndahari kwenyegeza umuriro kugira ngo nkomeze mbagaragarize ibisigisigi by'ubukoloni. Yego, muga. Murakoze. Murakoze.